Abagore bari abakera. Uvuga iki? Twagira ngo urayisha. Uvuga iki? Tuzi. Uri kuvuga? Avugisha Ma indi birenge. wivugira amashyi abaya. Turashize noneho. Wafata agatayi uri kurira. Aho se usigaye kutozwa noneho ngo paka. Sawa, ibyo turaza kubikemura. Ibyo ni Ntari. ibyawe. Tuza. Sha, byere. Reka iki ngiki gihore. Hey. Bite sha? Hey, mwicare, mwicare, mwicare. Naho se. Amba. Yego. Muje muri Ya, nama se nama. icara hariya, icara hariya. Uba wicaye hariya. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Tuje mu nama bamariye ibitoki baho karinda. Ako se madamu. Ndabona uyu nguyu ari umugabo. Urabona ari iki? Ku maraso wagira ngo ntabwo. Gusa uri kumuseka. Utamuseka se. Gusa uri kumuseka, ni umugabo kukurusha ama. Umugabo za ariko ibibazo byose turabikemura. Turabikemura. Oya, muhumure, muhumure, muhumure. Nawe uri kwibera mu bagabo rero. Ati se mu bagabo urabona iki ngiki ufite ari igiki? Aka kikoma ari. Eh, sawa, uraza kubibona noneho nijoro niba baduha agatanya. Ndagu. Ubu baburetse. Nyiriwe. Ah, bite ndugu yangu? Ah, sawa. Eh, suhuza abandi. Eh, bimeze gute mwa? Ikintu nabahamagarije ari ukugira ngo tuvuge ibibazo biri mu mudugudu wacu. Hari inkuru maze iminsi numvamo ngo ntabwo abagabo n'abagore ntabwo babanye neza ingo z'iyi minsi, ibyo tugiye kuvugaho. Ubwo rero nagira mbaze umuntu ufite ikibazo muri mwebwe, kuko none nibyo twajeho. Uhereye kuri njyewe. Kandi wowe ugezweho. Murakoze cyane rwose mudugudu. Urabona njyewe rero ikibazo ufite ni uyu mugore wanjye. Ntabwo wibeshye pe, wagira ngo tuba turarana mu cyumba kimwe. Uyu mugore rero ubona aha ngaha. Ubanza ari amavubi nizaniye cyangwa narikiye inzuki. Aha turashize Waba ubwo noneho. ugeze nijoro ra? Aha. Ageze aho mwararana. Ufite umugore wagira ngo yatojwe na JT. Ashaka yuko ngiye mumwirukana akamvira mu rugo. Waka amahoro ntabwo yayama pe. Yaranzanye se? Simwumva, simwumvira. Umugore ukeneye kuvuga kuno. Ungize amavubi. Turabikemura, byaje mu Mugabo. Eh, byaje muyobozi ni yego. Ceceka, ikibazo cyawe twacyumvise. Undi? Ikibazo cyanjye. Njyewe mfite ikibazo. Ndagira ngo giti nari mfite urutoki rutuye munsi y'umurima, noneho rwari rwareze rwarazanye n'imizi, ndavuga nti nzakengeramo abaturage batazanywa amazi. Aha turashize noneho. Nturanye n'umuturanyi kandi asa nk'igisambo, ashobora kuba ari we wanyu. Uwo muturanyi tukaba turi kumwe ari hamwe. Uwo mugabo yaba yaje muri ino nama wa mugabo? Yego. Wahaguruka ukamwereka. Uriya. Reka, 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 reka! Wowe uranyitira umugabo ngo ni igisambo? Asa nk'igisambo. No, ntabwo asa nkacyo. Wowe ako mudugu urabyumva, umuntu asa nk'igisambo niwe wabyumvise afite ufite ikihe gihamya? Igihanga. Igihanga. Oya. None urashingira ku kivuga ko yakwibye igitoki? Ubwo mudugu. Uzi ikintu nshingiraho? Yewe. Nuko cyari gituye uburyo kiri impande y'urugo. nakemurira ikibazo Impande uno y'urugo. mugabo, uburyo namukemurira Turaje ikibazo, tubyigeho. turasanga wowe ahubwo mu baturage nibaza kuvuga ko ari wowe gisambo, kuko ibyo byenda byawe biragaragaza iki? Aka ni agateriyani. Baratera ikibazo mugahita muzana ikintu. Ni madamu wawe. Urabona asa nk'igisambo. Ntabwo turaza kubikurikirana. Eh. Noneho wowe wa mugabo we rero nawe, dore ko usa n'igisambo, ibisatsi noneho. Reka, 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 umugabo wanjye ari agasa nk'igisambo. Aha ikindi turaza ibyo kubyinjiramo tubigendemo neza, turaza Uno mugabo dufitanye beef ku ruhande, yavuze ko ashaka kunkirishamo. Iyihe beef? Yavuze ko ashaka kunkirishamo. Urabihakanye ko utajya usa nk'igisambo? Oya, ariko ntabwo ku rundi ruhande usa nk'igisambo. Oya. Njyewe ntabwo nsa nk'igisambo. Ariko reba, uravuga agasa nk'igisambo ari we, nawe ninde wambaye nk'igisambo? Reba. Ni ikihe warudana? Mfite ikibazo njyewe cyagatanya, uyu mugabo yarandembeje. Mudugudu arambeshye, arambeshye. Wowe uhagurutse ari nde uguhaye uburenganzira bwo guhaguruka? Icara hasi. Cyagatanya.